Arije nk'umugabo w'umugore nakugura akakurasitura gacaho. Abibumbiye mu itsinda Indatwa basanzwe bazi nk'abakora umwuga buraya mu karere ka Ruhango. Bavuga ko ngekerezo cya COVID-19 cyabiciye akazi ndetse ngabakira babo bagabanutse. Ubwo baganiraga na BTN TV badusobanuye ko muri iminsi akazi kabo kasubiye inyuma cyane. Bitewe ahanini nuko aho bakoreraga ariho mutubari kuri ubu hafunze. Kubukora kubera iki cyorezo cya COVID twagezemo. Ahanini twakundaga kubikora ububari bukinguye tukahuriramo n'abagabo tukaba ariho duteretegwa, ariko ubwo ko bashyizeho gahunda yo kuguma mu rugo dusigaye tuguma mu rugo. Ubwo rero niyo mpamvu ubu twasubiye inyuma, inzara yaratwishe, nta kintu tukibasha gukora. Mbere twabashaga kubona amafaranga kuko hari hariho ububari dufite aho duhingira. So wakurayo umugabo kanabubari, umugabo buryo wasinze anarekura inote kurenza ukiri umugabo. Yewe rero ntakubeshye, bitewe n'uburyo wenda nabaga niyubashyemo nka batatu nabo bafite amafaranga asoba nk'ituru kuri jyewe byabaga ari 5,000, kurara bikaba 20,000 cyangwa 15,000 ntabwo ugaturisha. So muri covid ni 10 ndi kuyatora. Njyewe mpagarariye Indatwa za hano mu karere ka Ruhango. Dufite nka 500 bakora umwuga w'uburaya. Mba ubuzima ni danje, ubuzima bumeze nabi kubera no mu bihe bya corona bose mva aho bakoraga amafaranga ubona ibintu byose bisa nk'aho byahagaze. Mbese urumva ko kuri iki gihe n'umuntu asigaye akubona mu corona ntabwo bitworoheye. Komeza avuga ko ngo kuba ingendo zifunze nabyo bibabangamira, kuko mbere ngo bashoboraga kurenga imbibi bakajya gukorera aka kazi no mu tundi turere. Bemeza ko kandi ngo kuba hari gahunda ya guma mu rugo ngo byadindije cyane umurimo bari basanzwe bakora, dore ko ngo bemeza ko abakiriya babo b'imena bari abagabo bubatse. Kuri ubu ngubu ngo bigumiye mu ngo, bashimangira ko ngiyo bahuraga n'abagabo bubatse mu tubari bamaraga gusinda maze kabagura, ariko kurungu bitakiba. Bari munini n'abagabo babubatse kuko nta basore benshi cyane bakunda kuza mu bubari. Kandi iyo yaba ari n'umusore ntabwo wabasha kubimenya ko yaba ari umusore, kuko n'ubundi ubona ari umuntu ukuze nyine wiyutwara ahombye n'inzara yaratwishe. Mbere umuntu yabashaka kuba yava nina aha ngaha akajya n'Inyanza agashakisha, urabona mbere utubari tukinafunguye pe ukagenda ukahakora n'umukiriya ukaba wabasha kuhakora n'ibyo bitanu ukagenda ukabaho. Ariko ubu rwose ntabwo ubuzima bworoshye. Kuko burya utubari impamvu mbivuga ni uko umuntu wese akugura iyo yasinze. Hari igihe nk'umugabo w'umugore anakugura akakurasituru akagukubita 5,000 agacaho, none ubu yigumiye mu rugo yiberaniye kumwe n'umugore we. Ese urumva tutarahombye, urumva tutarahuraga mu kabari. Babwiye BTN TV ko ngaramutse bagize amahirwe yo gufashwa mu mishinga iciriritse ngo nubwo bwose uburaya butacika ariko ngo bagabanye. Bashimira ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango ngo wari bwiyemeje kubatangiriza imishinga nubwo corona yayirogoye, bakanabusaba gukomeza kubashyigikira. Ko ntabwo ibyo ngibyo ntabwo kwicuruza byazaguma bikaba iteka ryo kwicuruza, ahubwo dufite ikintu twakora tugashyira hasi amaboko no gucuruza twabibasha no guhinga dufite naho duteranira guhinga twahinga, kuko igihe kiragera n'uwo mwuga w'uburaya ukareka ukarangira. None rero muri ibi bihe bya corona dukora gake gake kubera tutakibona amafaranga menshi, ariko itsinda rirahari. Icyo tusaba leta rero akarere ni katumenye natwe kamenye ko twakabonye izo nguzanyo nk'abandi. Ngiye ikintu nakwifuza ngiye leta yafasha. Ubu sinabasha kwirihirira mituweli. Urumva? Abana batanu nta muntu bafashe, ni njye njyenyine. Urumva? Icyo nakwiyambazaho leta nyine ni uko yafasha nanjye uwo mwuga w'uburaya nkawuvamo, nabo nicyo ncuruza ku isoko. Ni uko mbese. Indatwa nuko tuba twashatse kubyita Indatwa, ariko Indatwa ni abantu bakora umwuga w'uburaya. Byibuze wenda nk'ubuyobozi bugize icyo bwadufasha, bakadufasha kudufasha gukora imyuga iciriritse, wenda na koperative y'itsinda ry'Indatwa, wenda bakadukorera ubuvugizi tukaba twahabwa nk'amafaranga make yashoboka ku buryo umuntu yabasha no kujya aho mu isoko akajya ahari ku gitanda akaba yacuruza n'inyanya byo byakumva. Se amaseta wa muntu we nta maseta kibaho, kuko nta ugihagarara ngo ugeze saa moya cyangwa ugeze saa mbiri ukihahagaze. Twagiraga rute Kibuye, tukagira mu Mubuga, tukagira na mu Gataka. Kirabwe BTN TV ko ngo bashishikariza bagenzi babo kwipimisha kenshi kugira ngo barebe aho ubuzima bwabo buhagaze, yewe ngo n'abandi bagafashwa gufata imiti. Bemeza ko ngo umwuga w'uburaya udakorwa n'abana bo mu bakene gusa, kuko ngo hari n'abatoroka ibipangu bakaza gukora aka kazi. Bariyongereye n'ubwandu buriyongera kuko tujya tubashishikariza kwipimisha. Ubundi target dufite 90 90 90 90 ya mbere kuba abantu bose dufite baba
sha kumenya uko bahagaze 92 aho dusanze barambe bakaba bari ku miti 93 bakaba abari ku miti bari kwipimisha akamenya uko abasirikare babo bahagaze babwiye BTN TV ko ngo hari bamwe muri bo baragiye mu buraya nyamara bapfanye ubwenge na zimwe mu mpano zitandukanye aho bahera basaba bazamura imana kubafasha kandi nakongeraho buriya nubwo tukora umugabo urahari ko tubamo dufite imana ye ariko nago ndacyari kuri za fig style ntago ndajya kuri clip na audio bite n'uyu eyo ya zaje ndongozi stari za ruhango zigendera ku mapazaje muzibise zitezaje zaje twaje twebwe ndongozi za ruhango tugendera ku mapata twaje ngwino kamariza karejeje abasore ngwino mukoboho gwariboye umunyamabanga nshingabikorwa murenge wa ruhango ni Imana Jean Bosco na yemere BTN TV ko rino tsinda rihari kandi ngo biteguye kubafasha abo bantu koko barahari bagaragara mu itsinda tsinda ritari yubaka neza ariko iyo tubashatse turababona akenshi turabaganiriza nicyo kibanza kugira ngo n'iryo tsinda rizakomere hanyuma ntituragera ku cyiciro cyo gufasha itsinda muri rusange ariko hamwe n'abafatanyabikorwa barafashwa hanyuma n'ugize ikibazo by'umwihariko kuko abenshi usanga bafite n'abana abenshi turabafasha ni n'ubuzima nyine no gukomeza kubigisha kugira ngo tuzarebe ku iryo tsinda rya rema rikazavamo na cooperative bakaba babasha no gufashwa icyo bakora hirya no hino mu gihugu hakunze kumvikana abakora umwuga w'uburaya abawukorera mu karere ka Rwanda bakaba bafite umwihariko yuko bashinze itsinda ryitwa Indatwa aho bafite umuyobozi uzwi kuri ubu bakavuga ko bafite abasaga 500 iyi ni BTN TV ngende Mahoro Samson mu mujyi wa Ruhango mu ntara y'Amajyepfo Arizili misago inogozi sitari za ruhango zigendera ku mapa zaje muzibiste zihite zaje sinagiraga kujyama kandi ndi kubungana nabana ariko mwaka kanya baranyubakiye ni ibintu bigaragarira amaso yose nanye mwaka kanya mbashe kubona ahantu ndambi kumusaya akanya muneza kari kose kuri niyo nsaba Josiane uvuga ko yaramaze igihe kitari gitoya ngo yarabuze harambi kumusaya nyuma yaho ngo umugabo we aviriye kuri hisi ya Rurema akaba yarasanzwe aba mu nzu utatandukanye n'ikiraro kinka ngo ubuyobozi bwaje kujya kumucumbikiciriza ariko n'ubusanzwe ubuzima bukomeza kumusharirira nibwo uyu mugiraneza yaje amwubakira iyi nzu ibyari inzozi kuri we bimubera impamo mu buzima nabayeho ntabwo nigeze kuregwa n'ababyeyi banjye mbabonye buno vuba nabaye mu buzima bubi uruhanije nagiraga umuruho mwinshi n'umubabaro mwinshi nabona abandi bakorewe ibyiza mu cyimbo cyo kugira ngo nishime ubwo ngajya hiherereye nkarira ariko ngavuga ati Imana numfasha nanjye ukansubiza nzabasha kugushima ubwo kubwo ubuzima nari ndimo ntagira aho kurara meze nabi nirirwa mbungana abana byageze igihe ndabwira ati Imana koko ko nzi yuko muri Zaburi 68 ku murongo wa 7 havuga ngo Imana ibesha mu mazu abatagira shinge na rugero ihohora imbohe ikazi yakugubwa neza iryo jambo ntariwe aho yandikishije Imana kuki ngiye utankorera imirimo n'ibitangaza nanjye nkazagira icyo mvuga imbere y'abandi ugati Imana isi n'ibiyuze n'ibyawe ntabwo ukenye kandi niweho mugabo w'abapfakazi ukaba se w'impfubyi nanjye ugira icyo unkorera unyereka ikimenyetso kigaragarire abankunda kigaragarire n'abatanyifuriza ibyiza ariko kerekane mu isi hose bahere kubashima izina ryawe ku itariki rero ya none y'uyu munsi ikintu nasabye Imana yabashije kukima yafashije abantu bayo ubuyobozi bw'ubumwe n'amahoro bwaricaye bunekerezaho bwumva yuko nanjye hari icyo bwabasha kunkorera none mwaka kanya bwabashe gukora igikorwa cy'indashyikirwa kigaragarira abakireba izuba n'abazaza hanyuma yabo bazaba bakireba ubwo nicyo ndi gushimira Imana mwaka kanya sinagiraga aho kujyama kandi ndi kubungana n'abana ariko mwaka kanya baranyubakiye ni ibintu bigaragarira amaso yose nanye mwaka kanya mbashe kubona ahantu ndambi kumusaya
avuga ko ngo umugabo yajyaga musura mu nzozi akamwizeza ko ashobora kuzamuhindurira ubuzima ngo nubwo nabwo nyuma yaje kumubwira ko ntacyo ashobora kuzamufasha bigatuma arushaho kwiheba ndi umupfakazi nta mugabo ngira ariko icyo kibazo cyaranzengerezaga nubwo nabanjyamye ngo banaraje akambwira ngo kuki mbona warasengerejwe n'ibibazo n'ukubera iki nkamubwira ati gose ikintu cyangengereje nuko utabonaho ndambi kumusaya akambwira ati humura nzagikemura ariko najya gukanguka nkamubura bigeze igihe inda bikubwiraga umugabo wanjye wapfuye hejuru yo kwicwa n'ibibazo umugabo wajyaga aza mu nzozi hejuru y'umuruha mwinshi no kubabara cyane no kuburaho ndambi kumusaya n'abana narajyamaga najya kubona nkabona ngo wanjye iruhande akambwira ati ko mbona wanataye umutwe wabaye iki nanjye nkamubwira ati ikintu cyanesheje umutwe ni ukubungana abana ndafite aho kubajyamisha akambwira ati humura nzaza mbikemure najya gukanguka nkamubura bigeze igihe biranzonga binyica ubwonko bigeze igihe ndamubaza ati nzamubaza niba ari by'ukuri yarapfuye cyangwa ariho arongera aragaruka arongera ambaza cya kibazo ndamubwira ati ariko ko wicara umbwira ngo uzanyemurira ikibazo mfite nagushaka nkakubura warapfuye cyangwa uracyariho arangije ari mbona ari inomero yanga kugira ngo twongere tuvugane arambwira ati byararangiye ntacyo mfite cyo kuzakura ku bibazo byawe ariko itariki ya none shimira imana cyane kuko ikibazo nibazaga cyandenze ubwenge kigatuma umutwe wanjye uturagurika kuko nabonaga ntabasha kuzabyigezaho itariki ya none karangwa abashije kukinkorera sinabo nibyo amushimira usibye imana yo mwijuru yonyine yonyine izamunshimira kuko yakoze mu mwanya w'imana usibye kuba uyu mugiraneza yamushyikirije inzu y'ibyumba bitatu na salo na korodoro yanahawe ibyo kurya ndetse n'intebe zo muri salo na matora yo kuryamira n'amata yo guha abana Karangwa Thomas wagize umutima wo kubakira uyu muryango avuga ko nawe mu buzima busanzwe asanzwe akora akazi ko gushakisha ngo ariko akaba yarakozwe ku mutima no kuba imana yaramuhaye aho kuryama akagira icyo atekereza ku wundi muturage yafasha ni nacyo ahera asaba ko buri muntu wese yakagombye kugira umutima wo gufasha nka kimwe mu byaba inzira y'igisubizo ku baturage bamwe na bamwe bakunze kugaragaza ikibazo cyo gusharirirwa n'ubuzima narice ndatekereza nari ngize amahirwe y'imana impaye ahantu ho kuba ariko ntekereza ku banyarwanda benshi batafite ukuntu babayeho ntekereza n'ikindi kintu cy'uko kugira ngo ufashe umuntu ntabwo ari uko ufite ibya mirenge cyangwa ni ukugira umutima wo gufasha abantu batishoboye kandi n'indangagaciro z'abanyarwanda ni uko tugomba gufasha abandi banyarwanda batafite uko babayeho nabo tukabaremera nibwo nagize icyo gitekerezo rero ndavuga ngo nzafasha umuntu w'umukene udafite aho aba kandi afite abana nibwo negereye ubuyobozi bw'umurenge wa mageragere ndavuga nti mumpe umukene udafite ahantu aba utishoboye uri mu bibazo uri inyuma y'abandi banyereka uyu mubyeyi sinimuzi banyereka inzu yari ari mu nzu ibabaje cyane iteye agahinda mbasaba ko bayisenya bakayikora nkamwubakira ndamwubakira kuva hasi muri fondasiyo kugeza nsakaye mwabonye ko nakinze kiramo ibirahure mwubakira n'igikoni ntabwi nta gikoni agiraga n'uru rugo ninjye wari umwubakiye ariko ndavuga ngo ibyo byose ntabwo mukoreye kugira ngo nshime ngewe kubizera bibiliya mu migani iki 19:17 aravuga ngo ubabariye umukene abagurije uwiteka nawe azamwitura ineza ye rero icyifuzo cyanjye ni uko abandi banyarwanda bafite ukuntu babayeho bafite icyo barushe bagenzi babo nabo bagira umutima wo gufasha nk'uko nyakubahwa perezida wa repubulika akunda kwitubwira kuko abanyarwanda ni twebwe tuzabazamura abandi banyarwanda batayishoboye nirushwa Christophe umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa mageragere ashimira uyu mufatanyabikorwa watekereje kuri uyu muturage ariko ngo nk'ubuyobozi bw'umurenge nawe hari icyo batekereza kumufasha mu buzima burambye muri uno mwaka dufite imihigo yo gukemura ibibazo bibangamiye abaturage imana security shoes niyo mpamvu ubona twawijihije turemera abagore twufatanyabikorwa ukorera ahangaha twarafatanije tugerageza kubakira umugore inzu ubonye ko twamutuje heza inzu ye yari imeze nabi cyane za nzu yitwa nka nyakatsi ariko uyu munsi urabona ko twamutuje heza turamuremera tumuha ibyo kurya by'ibanze tumuha amatungo amufasha mbese urabona ko mu by'ukuri umugore nubwo hakiri inzitizi ariko umugore navuga ko akataje kandi umugore ari ku isonga usibye uyu muturage waremewe muri ubu buryo
abagore bavuga ko banahawe ijambo aho kugeza kuri ubu ngo abagore bo muri uyu murenge wa Mageragere nta ukitegera amaboko umugabo bitewe n'uko ngo bitinyutse bagashyira amaboko hasi bagakora aho bamwe bakora ubuhinzi ubworozi ubudozi ndetse n'ibindi bitandukanye bibafasha gutera imbere. Uyu munsi mpuzamahanga wahari wabari n'abategarugori ufite insanganyamatsiko igira iti Munyarwandakazi bakuruhembe mu isi yugarijwe na COVID-19. BTN TV mu murenge wa Mageragere mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, ndi Ndahiro Valence Papi.